hanyuma se nta muhanzi waza kugusaba umuti iyo abantu bose baza kuba bafite amafaranga nawe ari kumvikana n'undi uze mpamvu ndi hano se wenda naje guca inyingoro sibyo urabizi uze abanzi bari bari bavuje kuri stadis harimo keniso avuyo wenda na Bruce Melody arimo hanyuma hanyuma arimo hanyuma junarimo kizigenda se eh nya na urimo ajyo ndabura kuko ngenguye mu gaco yes bido ya mutsoye wambaye ubusa bikora iki nimero yanje bido ya na musoro nimero yawe sote yambaye ubusa oke taji taji abapfumu turaho tumeze neza dukomeye ku muco wacu w'ubuvuzi gakondo uburozi buri gukora don't choose live muri MTN watch na muzika nkuremo n'umwe mu basaza bazwi cyane banamwita mbambare mbamba yabana makaneka mube cyane ndahouse man mba nisanze muri musanze uje na vibe za tani barabizi barabizi man ira ni gikenyeri oya nibindi nibindi njye yungezeho tuvuga ati nibindi bindi ngo mumeze bite mba meze neza cyane anyway abantu batanzi banyita makanika mube cyane cyangwa se muzehe makanika yaman umeze neza meze fresh man akazi biragenda it's a vibe bro ibintu byose ni neza cyane amafaranga ari meze neza kabisa wenda amafaranga abari make ariko ayo dufite turagendamo neza nari unamete umfashe nk'umuntu wakoze amafaranga wamukorera iki iyo namukorera namubwira ati warakoze cyane ati kubera iki iyo abantu bose baza kuba bafite amafaranga nawe ari kumvikana n'undi uze mpamvu ndi hano se wenda naje guca inyingoro sibyo urabizi utazicinya se niwaza nyine muri bisi nazicinye naza mu yindi tari bisi baza mu yabo naza mu yanjye mwese mugiye nge ufashe nubwo mujyana ariko birasa nkaho mufite urugendo rurerure ambo twetwe twa turi mu bindi bindi tuje tubona hano wahiye turaparika turaza ariko ndabona ari fresh niki twebwe tumanutse ku mazi epfo uza banze bari bari bavuje kuri stadis harimo keniso avuyo wenda na Bruce Melody arimo hanyuma hanyuma arimo hanyuma junarimo kizigenda se eh nya na urimo ajyo ndabura kuko ngenguye mu gaco uhe mu gaco nago narinzi ngonguye mu biki harimo nabwiza hano abaye iki harimo nabwiza ya bwiza kazamo na dani nanone eh ni fresh hakazamo Chris Easy abo bavuyeho barago barajaho nago barajaho niko hanyuma navuga ko kaina akara samana je kwera gut hanyuma natwikomereze twikomereze nibira tamite hanyuma natwikivugire kubyanye n'imishinga twatugeze ku mushinga yawe uracyari gukoresha wa mushinga nabonye uri kumwe na Kevin Kadeno ku promoting asikosa eh yama Kevin Kadeno ni my guy ni my brother ni my ewana no gusupportinga ariko returudaje kuri YouTube bayitewo baranza ariko nako narekura man hanyuma papa twikomereza nifite bitu bitu cyane abona kenisa tujye kumukoresha aho gatoya kujya mu iteriruka nkataza nta kibazo nta kibazo nta kibazo hanyuma nkwibarize ejo muri rete gusohoka video ya jihadi so na yago jade yambaye busa video ya mutsoye wambaye busa bikora iki nimero yanje video ya na musoro nimero yawe sote yambaye busa oke taji taji Kaji video yawe n'umusoze yanze wambaye busa okay video yange iramutse isohe nambaye busa wabigenze ute ikintu nakora se naba navuye muri industry byarangiye busa bwanje bwose bwa bwagiye hanze umuntu wese utaramenya yaba yamenye nta kintu gihari cyatuma ubusa bwanje bujya hanze wimbaye naba ndangiye ndamugira ariko nabapfa kubumenya mana ninde muntu wari uba wifuza kureba ubusa bwiwe umuntu mbane wowe ufuza kureba ubusa bwe sha ibyo byo byo sinjya mbigeraho ma yerevo nago njya mi wite no buryo mbashaka gukora cyane ibyo nago njya mbitekereza abenshi tukuzi nk'umupfumu muganga matovu mani tukuzi nk'umupfumu abapfumu muraho se abapfumu turaho tumeze neza dukomeye ku muco wacu w'ubuvuzi gakondo uburozi buri gukora se aba ntabwo turoga turavura twebwe uburozi ni buvura uburozi Oy tuvura barozwe. Rose ni muvurisha uburozi. Oya tuvurisha imiti. Amatovu arakora. Eh arakora nta kibazo. Hari umuntu uzigeze yavurisha se abigakora. Oya ni ibintu tumazemo imyaka myinshi ku
uburyo ari ibintu twe tuzi neza kandi tuvura abantu bagakira nta kibazo. Ese no mu buzima busanzwe ukora akazi ko kubuvuzi? Niko kazi kanjye niwo mwuga wanjye. Ukabona bakira amafilimu? Abanyiramo na filimu. Ibaze ko abantu benshi bazi ko ari bya filimu batazi ko ako kazi ugakora. Oya, niko kazi kanjye, byangombwa ngibi ndabifite. Mbaye nkanjye. Ibyangombwa by'ubupfumu? Dore ngiyi ikarita y'ubupfumu. Reka ntabwo nyerekana ariko. Munyamuryango w'abapfumu? Umuryango w'abavuzi gakondo ntabwo ari uw'abapfumu. Ariko se abapfumu mu Kinyarwanda? Mbo, ni abapfumu mu Kinyarwanda. Kimwe n'uko babita abavuzi gakondo biterwa n'uko ushaka. Ese abapfumu mugira amaji? Ibyanya byo ni maji murazigira? Mbo, hari uburyo bumwe cyangwa ubundi nashobora gusobanurira aha ngaha kuri kamera cyangwa kuri mikoro yawe. Ubundi ubuvuzi gakondo habamo ibyiciro byinshi. Hari ukuvurisha imiti y'ibyatsi isanzwe, ariko hakabamo n'icyo bita imitongero cyangwa se icyo bita imbaraga z'ururimi. Ibyo bindi rero nibyo abandi bita ko wenda ari ubundi buryo, ariko ubundi nuko bigenda. Ni imitongero n'imbaraga z'ururimi, kuva na kera kandi nibyo byakorwaga. Amakuru ufite ngo muvura indwara zidakira? Nuvuga ngo tuvura indwara zananiranye, za zindi kwa muganga bananiwe bashobora kohereza umurwayi bakamwohereza iwacu mu bavuzi gakondo tukamuvura nta kibazo. Cyangwa se ba bandi bafite ibindi bibazo byabo bitandukanye bya karande z'imiryango yabo, kubera ibyo bajyaga bakora kera mu miryango yabo, babandwa baterekera wenda bakabihagarika, nyuma bikagenda noneho bibakurikira cyangwa bibagiraho ingaruka. Ibyo byose niho twifasha ya miti y'ibyatsi, ya miti gakondo tukaba twayikoresha mu gufasha ba banyarwanda cyangwa se ba bantu muri rusange batugannye. Ni ukuvuga ngo nirinde mumeze nkoresha izina ryitwa umuganga, sinkoresha izina ryitwa umupfumu? Ukoresha izina ryitwa muganga gakondo. Muganga gakondo? Yego. Agira ati isigaye bemera ko bemera ukuvuga ngo bafunge? Mbo, leta yo ibyo yadusabaga hari ibyo yadusabaga, ariko uyu munsi wa none hari andi mabwiriza mashyashya yaduhaye nk'abavuzi gakondo turimo tugenderaho. Icyo ikitaremezwa ubu itegeko ririmo riratunganywa neza, ariko itaremezwa ni uko ubu washinga ivuriro public, ariko kuvurira mu rugo iwawe irabyemera mu mategeko mashyashya ya leta yasohoye cyangwa se agenga abavuzi gakondo, biremewe. Muri kano kanya abantu baze kuvura abana indwara zari zarananiranye ni nka bangahe barwaye iki? Numva ni benshi cyane, ntabwo nabona uko mbasobanura. Ndavuga abaheruka bakeya bari barwaye indwara zikomeye. Oya, abantu banyura mu maso ni benshi cyane, ni benshi cyane ku buryo nanjye ubwanjye hari igihe mera mu gitondo nkorangagiza nimugoroba nkikora. Ni benshi rero, kuko ziriya buriya buvuzi dukora ni ubuvuzi abanyarwanda bemera, nubwo abenshi wenda bashobora kuba babikora bihishe, ariko ni ubuvuzi abanyarwanda bemera. Ni ubuvuzi bufite agaciro, ni ubuvuzi bw'umuco kuva na kera. Uri umuco gakondo, ni gakondo y'abanyarwanda bo hambere kugeza n'uyu munsi wa none. Hari abakibikora, abandi nabo bagiye mu bindi by'abazungu bya gikirisitu n'iki, ariko byose aho bihera ku muco. Tukiri aho ngaho turi mu bintu by'abahanzi, mwaze muri Hoteli Iwacu na Muzika Festival hano ni Musanze, ni faze ya mbere. Mwari mwikomeje ngo mujyane kuruhukamo gake gake nk'abakina mu buturanyi, hanyuma se nta muhanzi waza kugusaba umuti? Ya, erega burya muganga agira ibanga. Muganga agira ibanga, ntabwo ari ngombwa ngo mvuge ngo umuhanzi aza kunsaba umuti. Wenda n'umubeshyeringiza ari kuvuga ngo yaraje? Oya, ntabwo ngiye nakuvuga ngo hari uwaje, ahubwo hari abangana, ariko se ntabwo ngo ni runaka ni runaka. Hari abakugana? Biri muri ya ndangagaciro y'abaganga cyangwa se y'abavuzi gakondo, kugira ibanga ry'uwo mwawe cyangwa ry'uwo wavuye. Bivuze ngo hari umusani waba yarakuganye agushakaho serivisi? Oya, si abanyarwanda se, bangana nk'abanyarwanda. Ntabwo ngende bakari abasa, nubwo ndeba ikibazo bafite nk'abanyarwanda. Ariko barahari nyine? Oya, none se naba ko badahari gute? Barahari, baraje barakugana? Barahari benshi cyane. Yego, ariko nashobora kuvuga ngo ni runaka ni runaka. Batubwiye umusani umwe waje kwaka umuti. Ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Ni ibanga ry'umuvuzi gakondo. Umuvuzi gakondo n'ubundi ko ntakintu bamutwara. Bahavuye muhanzi umwe wagize akaga. Ntabwo byakunda, ntabwo bishoboka. Kandi umuhanzi manye. Mame tugenderaho twebwe, nuko tugomba kubika. Okay, basi ntumuvuge izina. Aririmba hip hop. Umuhanzi waje kwa kumuti. Aririmba iz'urukundo se basi. Ariko wa hip hop bigenda. Ah, hip hop baraza, iz'urukundo baraza. Naba amafilime baraza, ubwo rero urumva byanze bikunze bose banye. Umuhanzi wacu asigaye bagura umuti. Oya, ntagarugura umuti. So kugura umuti ze kubyumva neza. Oya. Bashobora kungana ngo bafite ikibazo cy'uburwayi nk'ubundi bwose. Ntabwo navuze ibyo ngibyo. Mu burwayi vura harimo uburwayi bwo kubura hiti? Oya, erega burya kubura hiti nabyo biza mu bigendanye wenda n'icyo bita inyatsi.
kurumva kandi nyasi nayo muri gakondo yacu cyangwa se mu cyo nyarwanda igira ikomoka igira ikomoka ushobora kubikomoka muri karande z'imiryango yanyu ushobora kugira icyangiro bitewe na karande y'imiryango yanyu ibyo byose rero byose birashoboka ariko hakaba hari n'imiti ishobora gukoraho bya bibazo yego yego nari nyikubaza kujyana n'abasani babaje kugura ikintu cyitwa umuti wa hiti wenda biranze ariko se Captain Kibonke burase wo muntu mu muti wa zira filimi oya oya rwose Captain nangaraza kugura umuti oya rwose naba mubeshye Captain Kibonke turakinana mu muturanye ni boss wanje mu muturanye ni inshuti yanjye mu buzima busanzwe ariko ibyo byo ntabwo birabaho ndasubira mu mfite nk'umuntu uri kunyanga uri kungira utuntu anyiyenzaho ntabwo nshobora kuguza ukagira utuntu unyemurira akwanga mu bibe buryo nyine mfite nk'umuntu w'umwanzi akagira nk'ukuntu aza yanyiyangishijwe ashaka ibintu byo kunyanga yakuroze bwo waza nkakuvura oya tandoze ahubwo nshaka kubimukora njyewe oya buge ntabwo uwo muti singufite ntabwo umuti na muti ugira ubwirinzi ubwirinzi umuti kuva na kera umuti w'ubwirinzi wabagaho mu byatsi wone navugaga mu muco gakondo cyangwa se mu byatsi dukoresha buri nk'amagara 360 bigize imiti ya gakondo yarimo ibyiciro bitatu icyiciro cya mbere yari imiti y'ubwirinzi amahirwe ndetse n'ibindi icya kabiri yari imiti isanzwe yo kuvura indwara zisanzwe amibe igifu umwijima izo ndwara zindi zisanzwe ikindi cyiciro cya gatatu aricyo cyari kinakomeye cyane cyari cyo ya miti abantu bifashisha igihe bahuye n'ibazo bikomeye mu miryango yabo igihe cyo guterekera abazimu babagashukanye cyo kubandwa ibyo byose nicyo kintu bajyaga bitwaza akabazo rero muri iyo miti rero harimo niyo nyine yo kuba wowe hari umuti w'amahirwe wakoresha kuko ni ibyatsi ni ibyatsi bya byose tugenda ibi byatsi byose ni imiti uba kajaride nagati oya none se ijari dushobora gusanga ibi byatsi hari ikintu byavura cyane nk'urwiri ni umuti kandi abantu ntabwo bazi kurwira ari umuti uvura indwara zikomeye urwiri ruravura reka tuzihorere ufite umuti wa hiti cyangwa se umuti kuvura inyatsi iyo nyatsi uri kuvuga si uvura inyatsi kuvura inyatsi ikomoka kuri karande y'imiryango aho ukomoka uramutse ufite umuti wo kuvura inyatsi uwusigaranye ari umuti wo guha umuntu umwe hakaza witwa The Ben mu rugo rwawe n'uwitwa Bruce Med mu rugo rwawe bose basaka umuti ninde muntu waha uwo muti njyewe umuti nawe wa Bruce Melody kubera iki kubera ko ni umufana nkunda ni umuntu nkunda cyane kandi ndamufana cyane kandi ubona ari umuntu w'umugabo undi se ntabwo ari umuntu w'umugabo n'undi ni umugabo ariko njyewe Bruce Melody niwe muntu mbona niyumvamo nawuha yego kuvuga ngo umuti uramutse usigaranye umuti wo kuvura umuntu wawuha Bruce Melody de Pen ukamwihorera yego nawe wa Bruce Melody akantu kitwa ishangara urakazi ishangara ndakazi abantu bakambara bafata ikizo bakisa akantu k'abapfumu ishangara ntabwo ari umuti w'abapfumu ahubwo yari ishangara yari ni nk'umutaka abakobwa bambara kuva na kera yabagaho nta kintu kongera biriya ni ukubeshya ndagushimiye cyane muganga urakoze cyane The Choice Live.